Kanongere mbibutse ko umuhanda gicanga umuhanda gicanga ubungubu urafunze mukanya turaba tunabafungiye nuriya muhanda mwumvishe ko ariyo mitima mwanamboka afite ndagira ngo mbabwire yuko goma nta kikora goma ntabwo ihinga goma irya abanyarwanda bagemuye goma irya imasisi bahinze goma irya irucuru bahinze kuvuga ngo aba bantu nubwo utabarasa gusa ukabafungira utwo tuyira tubiri mbabwiye ndagira ngo nkubwire yuko bo bwabo bakwivanamo Kinshasa ntago ifite capacity yo kugaburira abanyegoma mu gihe yananiwe kugaburira abasirikare bari ku rugamba murabizi mwese bakomeje kubibura na bavuga bati eba na hakuna munisiyo njala njala njali na tuwa njali na tuwa abarasoye ku rugamba barabirengagije bamaze kubirengagiza bakajya bajya kwa muganga aba bazarendo bisuko bazarendo bakavura intera hamwe bakavura na FRDC abana bo muri Kongo ngo bari kurwanira igihugu barangiza bakabirengagiza igihe bukeye ari mu gitondo cyejo ku itariki 26 bagira batya baba basubiranyemo baba bararasanye mwara bawe mu nyama video none rero icyo nabamenyeshaga gusa nuko iyo mihanda yose Imana imfashe yumva amasengesho yanjye nuriya muhanda bawufunge kweri babanze bamere abantu bize history muzi ukuntu iriya Yerusalemu bari ba Israeli barwanira ari gihe cyageze umwami Titus w'Abaroma agiye gutera aragendera bakingirana abicisha inzara kweri baragenda bakajya barya imikandara imikandara ubwo usigaye ukoresha intambara zo muri Bibiliya abanza ruturutsinze kabisa uru ntabwo rusanzwe ntabwo ari rwa rundi rusanzwe muhire usigaye ukoresha Bibiliya mu ntambara muhire ibaze bafunze byose noneho u Rwanda rukaba ari rwo rubagaburira ariko ari imfashanyo nka kwa kundi muri COVID bohereza akawunga n'imifuko n'ukuntu twa amakuru mashasha noneho amakuru mashasha kuri konti anuza Rukaka yasome wakabyarawe. Amakuru mashasha avuye kandi umva ko agazamwe na president wa parti politique ya Ventura Bertrand Bisimwa amaze kuvuga ko abantu bari muri Kanyarucinya apana Kanyamahoro. Za muzo zazi muri Kanyarucinya zose zimaze kufa leza lava bamaze kuzamba ari kuzama kwajya muri zone sécurisée ya M23 bamaze kuhava ubu ngo ntibari kwikirumana kigoma bari kuzamuka ni Twitter yanuza ya Bertrand Bisimwa wirebe ayo ni ikikwereka ko ibintu byamaze guhindura iki isura gahunda ni mbere ko hashize 30 minute batangiye kuzamuka already ubu ngo ari kubageza Kanyamahoro kuzamuka muri zone sécurisée nayo makuru mashyashya nyo ko bahereza umva andi mashyashya se rukaka ntukaburinka bagize bati amakuru avuye ku isoko yizewe y'abantu bari muri tele ntari buvuga amazina bagize batya barandiye minga barambwira bati muvandimwe nagira ngo nkomeze ngushimire update uri gutanga ariko bahereze n'aya makuru ntacyo yabatwara kuko ntiyabagwa nabi kubazi neza kiriya kibaya abazi kuri trois antennes twa dusose dutatu duhari ubu tumaze kuturenga bafite BM iri kugira sakure ariko byihorere iyo BM turaza kuyifata mu minota mikeya hanyuma arongera arakomeza ati niba wibuka neza hariya mu kibaya urahazi kuri trois antennes udusozi duhari turi inyuma ya trois antennes twose twageze mu maboko yacu none na Bertrand Bisimwa arengeje iyo tweet ntimukabure nkanya unda ko umuseruka gitware wongereye ko u Rwanda rwavuze ni aranditse ko natarayisoma aranditse ni Bertrand Bisimwa ndi gukotinga L'insécurité entretenue par les forces de la coalition fidèle au régime de Kinshasa fait fuir les populations civiles qui prennent à ce moment la direction de la zone libérée et sécurisée par les ARC-23 pour trouver paix, sécurité et quiétude. La politique de la division a échoué.
ni gutya Bertrand Bisimwa hashize 40 minutes yishyizeho kandi hariho na video igaragaza abaturage bari kuva muri kanya muri kanyarucinye bari kuzamuka bajya bari kujya kanyamahoro nibyo ngiye muri make kandi tarayisoma nababwiye ngo muraryama musange twagifashe ubuke yuko na porte parole y'u Rwanda yongeye kwandika yibutsa yuko abatazemera yuko akavuyo kari muri Congo kazimena mu Rwanda ubwo se barahunga bacahiye icyo ni kintu kidashoboka vive M23 ashyiraho akantu gashyashya karangwa ariko wibuke yuko muri misiyo ikomeye cyane ya FARDC na Gisegeti byari ngo gusubiza intambara aho yaturutse ngo gusunika abanyarwanda mu Rwanda muri makeya Wazalendo imaze kuza ku mupaka yiririmbisha indirimbo z'inkotanyi nizo zigiye gusunikwa hariya tuzikandiremo sasa vre ibe intambara ya finale imwe kazemba akarorero kibyo vuga ngo asubize intambara yiri ni joke urumva unipe uwezo nikumbuwe Congo na wananchi wote nita urakoze intambara ziva mu Rwanda hashize imyaka 27 30 intambara batazi ukuntu isa rero intambara ntabwo yasubiza aho iva ahubwo intambara mu myaka muri iyo myaka 30 intambara iba muri Congo pour example kujya mbibabwire wenda muri ya gihe cyo dukoranwa na majoke umugabo habaye intuza intambara y'inzara iyo vuze intambara y'inzara cyangwa inzara za gahoro cyangwa za gashogoro ku bantu bazizi cyangwa bazizi ko zabayeho bigeze igihe habaho amapfa y'ibishyimbo abantu bakajya arya ibishyimbo bakajya barya ibijumba byonyine ibishyimbo bikaba ari akaba ari amahoro muri Congo iyo mvuze amahoro muri Congo nuko ntaya haba so noneho ubwo ibijumba byabonekaga byari nka za ntambara ziba muri Congo koko ni ibiryo byabo bya buri munsi byitwa intambara none umunsi umwe umugore aza guteka ibiryo aha umugabo w'igisambo akajya haza umugabo k'ibishyimbo abana akabiza ibijumba byonyine bigeze igihe umunsi baza kwibeshya yabigeretseho haza igishyimbo kimwe kiza ku kijumba abana bari kurya umwana muto yakibonye abwira Grafret ni igiki ibi ni ibiki dore igisimba ati zankwereke uko se yariraga mu mbere kisage tarira mu mbere we n'abantu za bose barira mu mbere barira iyo ngiyo barya amafaranga y'igihugu bakajya mu mafete abandi bari gupfa babuze nayo kurya none umwana afata yegura inyegamo aterejije bati sanje ibindi sha wayobye musaza umugore abibonye yese ajya kwimanika ibivugiye kubera iki ntago kiseketi yakakwiye kuba banywa ajya gusubiza intambara zavuye intambara ziri muri Congo kuko bo bakennye amahoro u Rwanda rumaze iyo mbivuga gutya ntago ndi kuvugira u Rwanda ariko kurutanga example nibyo byiza kurushaho u Rwanda rumaze imyaka 29 rutazi icyo bita intambara 27 niba 97 rutazi icyo bita intambara ntago intambara iba muri mu Rwanda intambara iba muri Congo nibo baboze amahoro nitwe twaboze amahoro n'ikimenyimenyi tumaze imyaka 27 mu buhunzi ibaye 30 tutazi kuryama ko uko bisa ku 93 muri Magrivi mwa bantu mwe kiseye tuyavuga biriya mwabonye ko hari akantu kamwe gatoye mu gihe nkabasomere yabwiye ntuza yabwiye ejo wo bitanuza nani c'est qui encore c'est Katumbi yari iwabo hari hepfo aranjara abwira abantu za ko abantu abapartizabe amaze kubabwira partizabe arababwira ati yashyize kisahita yaramubwiye ngo ni nyankaragata undi aramubwira ngo tutabapiga bucece sinazi ko iyo terimu ari ikinyarwanda ari igiswahili ngo tutabapiga bucece ngo kama umbwa na nyamba ngo yibeshe ngo anyambe iki kintu ni ukubera iki murareba n'amagambo mukwege yavuze ejo bundi yavugiye ikinca asabwira urubyiruko abantu batabizi wenda twaza kubishakira umwanya hariya ni iki kwereka ko kiseketa ari mu biki iyo ugiye kureba Joy Numbi ukareba bari ba Colonel Nanga Congo uyu munsi M23 ni ikibazo gikomeye ariko ikibazo gikomeye afite uyu munsi yashatse kwimura amatora biramunanira hano tubonye uburyo babibye amafaranga y'igihugu none hano undi watanze ikirego muri kuri concessionnaire abagira ngo badevalide ntuza kandidatire ya kiseketi kubera iki pourquoi de faux diplôme de faux papier n'ibindi bintu byinshi ntazi iyo incompetence yose rero
yashaka kuyereka kuyegeka ku Rwanda anyuze muri M23 aja kwereka ku Rwanda birananira nanyura he hose niyo mvuga ngo nagasinya amasezerano yagera kintu cyasaka byakana aragenda toilette ba mu ndege ibiro biba mu ndege jet privacy nakubwira amafaranga y'igwa ratikira ibi byose rero quelle définition iyo définition y'abanye ko none wose abanyapolitike muri Congo baratangira baramunangira amatora agomba kuba byanze bikunze natabera agenda bitya ni impamvu nyinshi yakoze bidakunda mu magambo make M23 munsi icyo yakora cyose ntawirwana nawe uko yoba kurwana uyu munsi wa mujenerali muri Congo wungirije uriya munyagayi yaramye ati yo East African bitari hano byari kuba goma ntago yigombye kuba ari ndi nkuru nibikwereka iki ayihisha mu bazalendo kugira ngo nibura intambara yitwiye bazalendo ariko yibagirwa ko abazalendo batagira drone yajya ku bazalendo batagira imbunda za snipers yibagirwa ko abamesenera atari abakongomani ko bafite uruhu rwera yibagirwa ko abarundi ururimi bavuga atari igikongomani atari ikinyarwanda kandi abo bose M23 irabafite kandi bifite nibihamya cyangwa se sinuko nabyita mu magambo make iwe ari guhangana n'ibintu byitwa iki ignorance muri we n'ubujiji je m'excuse kubivuga ari harahangana na manque d'experience ari harahangana no kutagirwa inama ari harangana kone certain quelque umunyamo kwiza kumaza ati se wowe hano muri Belgique utunzwe n'iki ati je vis du salaire de ma femme umuntu celui qui vivait du salaire de sa femme mwari bukundi yari umutaximene ubutaximene ko butagutunga burayi ko mwese mwabaye muri Amerika n'abandi bari muri Congo n'ahandi ubutaximene ko butagutunga uyu munsi akafite devida muri Belgique na za hehe akaba ari umuntu uranga umusaruparo utazi n'icyo akora ubu ngo bateye ubwoba gusa intambara bafunga make purushite de kanza shite muhira mu petit frère mbabwira nti mukomeze gitwari ufite ijwi arishyire hariya ufite icyo akora agikore mu bundi buryo ndabyumva neza ufite uko asenga ba mama Martine nawe nzi ko ahora ku mavi buri munsi adusengera asengera igihugu asengera abana baheze mu buhunzi natwe dufite ubwo iryo jwi turivuge aba mama batera impundu ababyeyi baragira inka ababyeyi baze bazacunde asigaye igihugu cyo ntacyo dusaba igihugu ni cyacu babyanjye babyemera ko ngomara si ikibazo ni guverinoma y'Kinshasa ikibazo cyo ngomara ko twaturanye na imyaka 500 murakoze harukaka ngiye mba mbona ahubwo umuntu yasha kurushinge gapfumura kirya kida aracyakida kuno cyo cyari ibyo bifaranga byose ana yanjye ariko none se mwari muzi reka mbabwire nukuri mpora mbabwira nkababwira ibintu nkababwira ukuntu amateka y'abantu ba kera mwagiye mwiga muri histoire ariko sindabona igisirikare ku isi kirukanse nk'aba bagabo imarato bagiye muri olympique watsi norese abantu mukaze baduteye ikibumba sibyo turabakubise tubarengeje kanyamahoro tubarengeje muri ruhunda tubarengeje aho hose hamaze kuba hacu ubu ni twebwe duhanyura umupaka n'abanyarwanda muri ruhunda ibaze nawe none se muhi reka nkubaze wowe reka bariya batipe baraza bakambara imyenda nk'abagiye muri filime za komando za Rambo bimwe barebye muri filime bakaba imbunda nshyashya noneho bakaza bazi ngo muri este ngo habayo ngo amabuye y'agaciro ngo u Rwanda ngo rwarakijijwe n'amabuye y'agaciro bakaba bazi ko bagiye gukira yagera agasanga ni amaraso ni amasasu ni imisozi ni ukwirukanka bana tipe yakareba ubwo buzima wapi noneho iyo bakimanuka kuri airport baba bafite n'amabaga baba bakirya n'iki akajya nk'ahantu noneho bakahita babagota nk'ahantu nk'icyumweru akamara nk'icyumweru arya nka kabiri mu cyumweru cyangwa akarya rimwe ku munsi yaramenyereye abari kurya ubugari ariko wabonye n'ubugari bajya basonga sha ntago washobora abantu bahariya uyu minisitiri w'ibibwa n'indera kamfe kuko zamba master p yego nabaye muri Congo nabaye muri Congo hano bita murubaye bacukura amabuye y'agaciro cyane sibyo nabaye yo bacukura amabuye y'agaciro na abantu bacukura amabuye y'agaciro ariko nta mihanda bagira minisitiri w'ibibwa afunga mikoro kame ngo
amusori Eric ndi gufungira ministre wibibwa mikoro menya tazi cyangwa nguti bishanga mani nari na Okay, nta kibazo ministre wibibwa awumva ndabakomye kabisa mukanye umutima ngo renda ubonye bro Umva narimba ari kuko ndi kumupaka ni kwico kibaye murabakubisa bahirimba irimo rabirukangana. Guma. Duha makuru meza hagaranya no kutubwira makuru meza uri. Umva nabibonye rwose abashenze ukuntu wazikataga twabarebaga kuko twebwe twari duhari. Ari kwiye musozi za rwamigaga gutyo. Wahagazaga na hehe precisement. Ubu ni bande toko. Eh uri muri reji Oya ndi busata mana kuye misozi za Rwamigega ho ngaho niho ndi kukura biza umuntu abahari baneza None se niko muhire kaje mubaze minister wibi dog none urabona urahagaza ngaho mu busasa mana ubureka kuri hehe neza none se kuri hehe ubu umunsi kanukanya ku ruhande rwa Kongo pana mu Rwanda kuri hehe ku ruhande rwa Kongo ni nduhari kuri hehe kuri hehe ku ruhande rwa Kongo Yego yego. Size ahantu mbagaze. Yego. Bon. Size ahantu mbagaze umusozi ndimo kureba. Ariko kubera amasuka ngo ndimo kureba. Icyo ndi kureba nabo basirikari ba Kongo bari mwiki kibaya bo ndimo kubareba na mashitingi yabo. Ariko baretse muri ruhunda. Bacye muri ruhunda. Ba na Kenya mahoro baharenze. Baharenze mwabirukanganya bari abashenzi woka gushanga. urakoze minister ariko minister nkubaza ikintu abaturage bategereje bate inventua wowe kubibona hana hantu ndi ahirwa migega abaturage ikintu biteze ahubwo twegwe kumvishe bituje ahubwo twegwe kumva ni ikibazo twiteze yuko mudukubitira inshuro gahunda ni mu mujyi wa Gomubondi niho dushaka Mr. Minister yo aha urebye zira uko kwara makuru dufite cyangwa se ari kutugeraho ko nti duhari wenda wuri hakurya wuri habona bari abantu wenda zira mpunzi ziri kanyarucinya ko abantu bariho barazamuka cyangwa bariho baramanuka kuko umanuka aragigoma uzamuka arazamuka nyamahoro ese urakubona hari abantu uwo muntu hakurya uzamuka nk'abantu bazamuka cyangwa ni abantu bamanuka oya nta gahunda bafite yo kuzamuka ahubwo gahunda ni ukumanuka bakwepa aho ngaho kugira ngo bataza guhora n'ibibazo mu masaha ari imbere ndi kubaza abaturage apana abasirikare abaturage abaturage bari za kanyarucinya kubera ko amakuru twadufite nuko kuko rwanda ntiwasho kwabona neza ariko ntago wabora kureba nibura mu muhanda hakurya urya muhanda ukikiye ishyamba ugiye ikibumba ntago wabona nibura ko harimo abaturage bari mu muhanda bari kuzamuka ese muvumazira aho ngaruka uzibona gute oya gahunda ihari abaturage barimo kumanuka berekeza mu mujyi wa Goma aho minister ibyari kuvuga minister wibibwa ibyari kuvuga nibyo hari abazamuka cyagihiriri wabonye burakiri kumanuka kishigoma ya na ariko hari n'izindi mpunzi zidafite aho zerekeza amasi Goma ziri gusubira muri Neo za M23 yego ubwo rero urumva nk'umuntu uri za busasamana ani kure oya busasamana se ndubuka ifashe ku mupaka neza ara ku kibaye kigabanyije u Rwanda na Congo ndahazi neza nyabone kuturutse hepfo jyewe nakubwira uturutse hepfo rwose uwo muhanda uwo mushumi wose ndawuzi guturuka hano mu byahi ukazamuka ikibingo cyose ukatambuka hakurya kugera nibura muri reshe hose ndahazi nta santimetero mwese ndayiye naza kanyesheje gutyo none se nta masasu ari kugwa mu Rwanda nibura y'abarakongomani bari guta mu Rwanda nibura ko twumvishe ko ejo hari umuntu isasu ryakomerekeje nta handi masasu yarongera kugwa mu Rwanda sahizi nta masasu bari guta mu Rwanda uretse abantu babiri ejo ngo bakomerekeje bo muri Cyanzarwe naho ndabandi bafite ikibazo Okay, urakoze ngaho hatubere minister urahatubere rwose. Reka nibwire arakantu nshaka kwibariza minister. Minister, umva minister. Rero mba nkubona nk'uko nguko kaza ku maspace rimwe na rimwe ariko ubundi ntugaragare ariko nashaka kugira ngo uturebe hano ukore foro natwe turakora foro back ubundi turaza kuvugana après. Eh ya.
following aba bantu bose baraho hejuru rero minister ngewe by'umwihariko hari abasasamana tuwafite abavandimwe ngewe kaze ngo following urumva uraza ku following turaza kuvugana nyuma nitwa rukaka wowe turaza kuvugana nibura uduha makuru nibura fatika mwe turaza kuvugana byose ndahari yego gukora forum muhi hari umugabo witwa Setuza waje niba atari rukeni ubwo yatubwira wa mugani dore amasaro nageze papa rene ajye kuruhuka Setuza salama Simon ntabwo avuga rero dukomeza ntabwo avuga mwihorero dukomeza Setuza ubwo buri afite impumu tu umura zirashira mu kanya tubamenye ho umuriro papa rene ngaho ngiye tunarekure okay reka tu ariko se ko twa hari amasaha yo kubyuka nanone Ewa ziko tutararyama gese daryama ubugu umpaka tufike ngiye ndi muri konje y'ikimweru cyose ubu ngunda yamboneka amasaha 24 sur 24 na 25 sur 24 nta mugore ngira ndi singo ubu ni ngomba kuryama ngiye Eric ngo azarongora ko yatashe mu gihugu yaze kandi wana teretse n'ubwanwa azaza